kuva tariki ya 15 Gushyingo kugeza tariki ya 10 Ukuboza buri mwaka ku isi hose hazirikanwa iminsi 16 yahariwe kurwanya ihohoterwa rikorerwa abagore n'abakobwa mu karere ka Gisagara naho umurongo n'uyu umuryango uzira ihohoterwa ni intego concerne worldwide Rwanda mu nshingano isanganywe zo gufasha umuryango kubaho neza gufasha mu gukumira amakimbirane no kurwanya ihohoterwa mu muryango muri iyi minsi 16 yari kurwanya ihohoterwa rikorerwa abagore n'abakobwa niyo yagize uruhare rukomeye gukora ubukangurambaga bushimangira kugira umuryango uzira ihohoterwa ukora ibikorwa byinshi binyuranye muri iyi minsi 16 ku bufatanye n'abafatanyabikorwa bayo concerne yifashishije amakinamico itanga ubutumwa bwo kurwanya ihohoterwa mu muryango Gapeti nawe orunera mwese mugomba kujya kwiga kuko mwese munganya uburenganzira nge se ndiyanze kuba niga nkandi se nuko ngiye ntashakaga kwiga nzajya mbashuka akazi nkora nange nkabinjizemo ariko ngizajya abakurikiye ubukangurambaga bavuga ko bungukiyemo byinshi bizabafasha mu guhangana n'ihohoterwa ritaracika burundu mu muryango nyarwanda inyigisho zitambutse ari cyo zisigiye hari ibyo numvise ngomba guhugura abagenzi banjye ibyo ngomba kureka turwanye ihohoterwa rishingiye ku gitsina ndetse n'irindi ryose duhugurane n'abatabashije kugera ngaha turagenda turahuye ubutumwa ikindi ndi bugende ngafasha mu giturage honuye hari ababyeyi babafite imyumvire mibi ugasanga bakubita abana ntago baza agaciro k'umwana cyangwa hari itoneshwa mu miryango icyo nakora nubyenda ngakangurira ababyeyi nabya ku mwana yaba umuhungu yaba umukobwa bose bafite uburenganzira bungana muri ubukangurambaga bw'iminsi 16 concerne yashimye imiryango yavuye mu makimbirane ikabisigaye ibana neza ndetse nashimira ababigizemo uruhare rutaziguye bari mu miryango ya rugero rwiza bahabwa matora ngo baryame neza murakoze kuba mumpembye mu rugo rubanye neza mukamumpembye imatera bose turi mu muryango ubanye neza ubwumvikane usabana nishuti n'abavandimwe ndetse akarusho umuryango nyarwanda tubanye neza nimba najya magahantu habe ku mice cyangwa se ku bindi bintu runaka nzanjyama kuri iyi matora ikaya nkajyama heza n'umufasha wanjye tugakomeza kwitwara neza nimba hari ikibazo tugiranye tukabanza tukakigaho tukagifatira umwanzuro turi kumwe turi babiri turishimye cyane kubw'uko baduhaye iyi matora uburyamirwa n'ubundi twari dusanzwe turyama kuri matora muri gahunda yo gucanya akatsi ku buriri ariko abana bacu baryamaga ku misambi ugasanga nabo bafite ipfunwe ariko none ubu nabo abana babonye nabo aho kuryama heza habashimisha abanyeshuri nabo bitabiriye ubukangurambaga burwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina ndetse bahawe ibikoresho by'ishuri wakomeze kurindwa gushukwa n'abashaka kubahohotera nishinga Claudine wigisha umwana we urugo ruzirihohotera iriyoze natambuke na wamuduhembere yego wa mugabo rwose ugira urugo ruzirihohoterwa ugende wige umenye ukomeze umukobwa mwiza wirinda ubushukanyi kandi ndashimira Concerne kubiduhaye aya makaye azadufasha mu myigire yacu ndetse n'amakaramu baduhaye n'udupfukamunwa ndabashimiye ndumva nta kindi nari ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bushimira uruhare rukomeye Concerne Worldwide Rwanda igira mu gufasha umuryango nyarwanda kurwanya ihohoterwa binyuze mu kwiteza imbere mu miryango iyo kwaba ya imikino yagaragajwe ahangaha cyane cyane igambire kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina ndetse n'irikorerwa abana b'abakobwa nivangura birumvikana imiryango rero yaje hanga yanze kunze yavanya amasomo ko hari inyigisho yabizanyize mu makinamico mu mivugo ndetse n'ama speeches yagitanda atangirwa mu iki kintu iki gikorwa ubona ko biza gutanga umusaruro kujya gukora mobilisation yo kwigisha abandi baturage ko tunifuza ko message zazatangira ngo zijyane ku muturage wundi wasigaye hari aho mu midugudu numva ari ikigoro cyadushimira ko cyabaye muzi inama y'igihugu y'abagore
yafatanyije na concerne muri ubukangurambaga bw'iminsi 16 yo kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Bashimira concerne Worldwide Rwanda ku gufasha abatuye Gisagara kuva mu byimbirane no gufasha imiryango ya Rugero Rwiza kwigisha abandi kurwanya ihohoterwa babareberaho. Igikorwa bakoze cyo gufata ingamba zo kuva mu makimbirane bifite ingaruka nziza ku muryango, aho concerne dufasha kuduhembera iyo miryango. Muri ya miryango yahembwe kandi harimo imiryango ya Rugero Rwiza ibana neza ikagira n'abandi inama, nacyo ni igikorwa kizadufasha kugira ngo byibura babe motive bongere bagire imbaraga, bumve ko igikorwa bakora cyo kuganiriza imiryango atari impfabusa, hari n'abandi bakibona nk'igikorwa cyiza bakanagihemberwa. Icyo bigiye kudufasha rero ni ugukomeza bwa bukangurambaga mu muryango, aho tugiye kwifashisha iriya miryango ya Rugero Rwiza ikagumika dufasha, tukifashisha n'abafatanyabikorwa batandukanye ndetse n'inzego z'abagore by'umwihariko, kuko biri mu nshingano zacu kugira umuryango utekanye kandi uteye imbere uzira ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Iyo rero umuryango uteye imbere kandi uzira ihohoterwa rishingiye ku gitsina, bifasha mu iterambere ryihuse, yaba kuri wa muryango, yaba ari aho batuye ndetse n'igihugu muri rusange. Nicyo rero twifuza nk'abagore ndetse n'abagize umuryango kugira ngo turwanye ryahohoterwa iryo ari ryo ryose rigaragara mu muryango. Iyi minsi 16 yari ubukangurambaga kurwanya ihohoterwa rikorerwa abagore n'abakobwa, urugero rwiza rugaragaza ku Rwanda uri mu ngamba zikomeye zo kurwanya ihohoterwa. Message yacu rero yari ukongera kubibutsa kubitsa iyo miryango yose muri rusange ubwoko bw'amahohoterwa akorerwa mu ngo ashingiye ku gitsina, ingaruka z'ihohoterwa muri rusange. Ubwo no kuvuga ingaruka ku muryango nyarwanda, ingaruka kuri societe ndetse n'igihugu muri rusange. Hari amasomo menshi n'inyigisho nyinshi bazatanzwe ari abanyeshuri badufashije ndetse n'abayobozi bagiye bafata umwanya wo gutanga inyigisho ku miryango yitabiriye. Tukaba rero dutekereza ko nyuma y'uyu munsi, nyuma y'ibiganiro byatanzwe, hari ikiri buze guhinduka ku mibanire y'imiryango. Concerne Worldwide irakura ku rugi izakomeza kuba imbere mu guhangana n'ihohoterwa rikorerwa abagore n'abakobwa.